ahita ambwira ndagukunda nashaka ko kandi eh ndarakara ndavuga ndapfuye none umupadiri se nishiramo ko wenda ari ibintu byo biriya bavuga ngo nukurya abana nuko ndavuga nti nago byakunda akumbwirana nabi cyane ndarakara hano akomeza kumpamagara mbona norunakeya ibintu byinshi cyane ndavuga nti rero ngomba kubanza nkabisengera bino bintu kuko agiye kubisengera nawe urimo urabisengera eh we deje yabimbwiye afite ngo n'ikimenyetso imana yamumpayeho wari ukiri muri za nshingano zawe nk'umusaserdoti icyo gihe byarakoroheye no gufata umwanzuro nawe akeneye gufata umwanzuro wayiguze uzi neza ko atari we yakire nubwo nawe yabisengeraga bikaza gucamo byagenze gute hari muri 2012 yewe namaze namaze kuvuga yuko giye icyo gihe nari nararangije navuga urugendo rwo kubisengera no gufata icyemezo kuvuga nta ntago nari nkigisha umutima inama cyangwa mvuga ngo bizashoboka ntibizashoboka naravuga ngo uko byagenda kose bizashoboka njye no gushaka impeta ntabwo naravuga ngo ashobora kwemera cyangwa ntayemera nkurikije aho urukundo rwacu rwari rugeze Yes ndabasuje kandi bifurije ikaze mwe mudukurikiye ku Isimbi TV none ahangaha nizere yuko mumeze neza kandi nyagasani abashyigikiye mu byo murimo aho muherereye ku isi reka mbasuhuze kandi mbifuriza kugira ibihe byiza tuzuza abantu bari mu Rwanda muhari muri benshi cyane ariko noneho no hanze y'u Rwanda mu bihugu bitandukanye hari abanyarwanda benshi n'abantu bumva ikinyarwanda bakurikira ibiganiro dukora bakurikira amakuru tugenda tubagezaho umunsi ku munsi ni by'agaciro cyane kuba tubafite nicaye kuri Galaxy Hotel mu Kiyovu niho tugiye gukorera ikiganiro ubundi nkakira aba bantu bombi mubona imbere yanjye ni Karine Jabo Lambert na Sheriwe nanze kumuvuga izina nubwo ndeza ariko baraza ko twibwira mu buryo burambuye tujye kugirana ikiganiro nkuko bisanzwe murabizi neza ko tujye tuganiriza amakuple tuganiriza ingo tuganiriza abantu babanye neza by'umwihariko kugira ngo uko babanye babe babisangiza abandi bantu nabo babe babyigiraho bityo twuba ku muryango nyarwanda uri ku murongo kandi ukomeye uri hamwe ndeka mpere ku mutware w'urugo musabe ko yasuhuza abantu by'umwihariko wenda nk'abantu bize muri Kristo ruba ndabona ntako ntagize ndamubibukije mumeze neza tumeze neza ndabashuhuje mwese abadukurikiye mu izina rya Yesu amahoro y'Imana abane namwe nitwa Lambert Karine Jabo nk'uko wabivuze hanyuma Sheri wanjye nawe ntabibwire Sheri wa Lambert umeze neza ego meze neza nitwa Aime abenshi banyita mu makini yego nawe urabasuhuje mu izina rya Yesu ndabashuje bose yego aha nizere yuko abantu bo muri Kristo bahize abari hanze mu bihugu bitandukanye benshi mwaragiye abandi bari mu mirimo itandukanye numurezi yarabareze muri Kristo ruwa hari nabandi mwabanyenda mu buzima butandukanye bwo hanze ngo uyu Lambert namwegereye tujye kuganira by'umwihariko tuganira ku rugo rwe by'umwihariko kugira ngo tuze kubivanamo inyigisho nkuko nabandi tujye tubaganiriza ni ibintu by'agaciro kuba mutwemereye ko tuganira ndeka mbanze mbashimire Lambert murakoze cyane nagira ngo ntaribagirwa mbonereho nsuhuze abana banjye bose bize muri Kristo yego narabakundaga barankundaga twabanye neza aho bari hose haba mu Rwanda haba mu mahanga abubatse ingo abakiri abaseribateri abakiri mu mashuri bose ndabashuhuje kandi abifuriza imigisha y'Imana arakoze cyane Lambert tujye gukora ikiganiro nibwo tujye kugitangira by'umwihariko tujye kuganira ku rugo twari twabiganiriyeho mbere yuko ikiganiro umunsi w'ikiganiro gera byantwaye igihe kirekire kugira ngo abantu mbabone aba mu mirimo itandukanye niye nawe aba mu yindi iremera aho akorera ntago biba byoroshye nyine guhuza abantu hari inshingano z'urugo hari inshingano z'akazi ntago biba byoroshye ariko nyine nyagasani haba igihe cy'Imana bigatungana tujye kuganira ku muryango by'umwihariko reka tubanze nk'uko nane zisanzwe zibigenza forumiri isa naho ari imwe tubanze twumva urugendo rw'urukundo rwabo Lambert yari mu kindi cyiciro cyari gitanwa n'icyo Aime yabagamo ariko
baza guhuzwa n'Imana barabana ngira ngo imyaka 7 ishize bari kumwe kandi babanye neza impamvu uvuga ngo babanye neza ntabwo ari uko mbiwabo mu rugo kuba baje kubiganira hano nuko babanye neza kandi nifuza ko abantu bose babana neza Rambere wari padiri kiriya gihe uza kubivamo nabwo twamenye ko mugiye gushinga urugo muri 2013 wenda ndashaka ko mutubwira inkuru y'urukundo rwanyu uko byatangiye na Aime uko mwakundanye uko mwaje gufata umwanzuro wo kubana ntabwo ari ikintu kiba cyoroshye ni urugendo nk'izindi zose mbo murakoze cyane niyo koko sheri wanjye tubanye neza kandi n'ibyo gushimira Imana kuko ntabwo ari by'umuntu watoragura ni mbese n'umugisha w'Imana kandi biranaharanirwa rero nagira ngo mbanze mvuge yuko urukundo rwacu rufite amateka ntabwo ari maremare cyane ariko ni menshi ubundi nabyirutse ndi umuseminari ndarangiza mba umupadiri hanyuma ariko bigeze hagati numva ntangiye kwigiramo umuhamagaro unganisha gufasha ingo mu buryo bw'umwuka ni ukuvuga kuzisengera gukora ivugabutumwa rijyanye n'imiryango gukora ubujyanama bw'abashakanye mbese numva muri jyewe n'ikintu kimpagurutsemo kandi gifite imbaraga nyinshi hanyuma ndakomeza ndabisengera ariko ntangira no kwinjira navuga muri uwo muhamagaro nyuma biza kugeraho numva ko umuhamagaro w'urugo umuhamagaro w'urugo umuhamagaro w'urugo w'umuryango ariko biza kugeraho numva yuko kugira ngo mbashe kwitangira neza umuhamagaro no kuwinjiramo neza birasaba yuko nanjye mbafite urugo cyangwa se mbafite umuryango ubwo mbitekerezaho ariko bikimara kunzamo nkavuga nti ibintu nibyo gusengerwa nkabyirukana cyangwa se nkabirwanya kubera ko numvaga ko ntago byaba bijyanye n'umuhamagaro wanjye nari ndimo icyo gihe ariko uko ndushaho kubisengera nkumva bigenda bigira ingufu kandi bisobanuka muri jyewe biba ngombwa rero yuko mfata icyo cyemezo ariko ngifata nabanje gusenga kuko burya ikintu cyose umuntu akora agomba kubanza agasenga kugira ngo umenye ko uhamanya n'Imana kandi ugire ibimenyetso Imana ikwereka bigaragaza ko uri umuhamanya nayo narabisengiye rero igihe hanyuma bigezeho mfata icyo cyemezo kandi ngifata numva mbikunze numva ari ibintu bimvuye ku mutima ntabwo ari wabimpatiye wundi ntabwo ari uko hari ikindi nahungaga cyangwa se ikindi kiba gikomeye nari mfite ariko niyumvisemo icyo shyaka ni umuhamagaro ubwo rero mu kubisengera nkajya mbaza Imana ese ibi bintu bizanyura mu zihe nzira ese uwo tugomba kubana nzamukuraho bizagenda bite ubu nabyo ndabisengera rero noneho rero mu gusenga muri icyo gihe nari ndimo nsenga nibaza uko ngomba gufata icyerekezo gishyashya ubwo rero sheri wanjye nibwo twamenyanye ariko tumenyana naramaze gufata uwo mwanzuro wo kujya mu kindi cyerekezo ariko nkomeza kubisengera kuko numvaga nshaka ko ikintu cyose ngikora nabanje gusenga nibyo nitoje kuva kera yuko gahunda yose ngiye kujyamo cyane cyane ikomeye ndabanza nkabisengera ubwo rero ndabisengera hanyuma nkajya mbaza Imana aho bizanyura nkajya mbaza Imana ibimenyetso ubwo rero kugira ngo mfate icyemezo cyo kubana na sheri wanjye byabaye ngomba yuko yewe nganira n'Imana igihe kirekire nyisaba n'ibimenyetso kandi ibyo bimenyetso Imana yarabimpaye yenda singomba ko mbyinjiramo cyane uko byabo buhamya burebure ariko nashaka ibyo bimenyetso kugira ngo nanjye menye ngo aha hantu koko mpagiye ari ubutumwa Imana ishakamo ibyo bimenyetso rero bimaze kubibona ubwo mfata umwanzuro hanyuma ndamusaba yuko twabana tugashinga urugo kugira ngo nkomeze gukorera Imana ariko nubatse urugo mfite umufasha n'abana ubwo
mugeza aho gahunda abanza kutabyumva kuko yumvaga ibintu bidashoboka abanza kutabyumva kubyakira ibanza kutamworohera ariko ndifuza ko nawe yabwira uburyo yabyakiriye kuko nibyo byiza kuko buriya abamama buriya nabona kirenge kumva ijwi ryawe by'umwihariko icyo gihe atubwiye ikintu byaje kuko urugo cyangwa urushako numuhamagara nk'indi yose ibaho ku isi ntaga ibintu umuntu apfa kujyamo gutyo biba byiza nkuko Rambera bivuze umuntu abisengeye akabyereka Imana bigenda neza yari mu muhamagaro w'ubusaserdoti yaje kuvamo yinjira muri uyu nguyu murimo mufatanyijemo ubwo mukundana njye namenye iby'urukundo rwanyu muri 2013 ntabwo nzo wende gihe byatangiriye mukundana cyangwa mujya gufata uyu mwanzuro wo kutangirana urugo rugendo kuko bitangira icyo gihe bigakura mwabitangiye ryari byaje iby'urukundo rwacu ndavuga ko ari long story ariko ndavugaho nyine ukuntu byagenze no kugira ngo bicemo yarabimbwiye maze kubimbwira afite ukuntu byatangiye yari umukiriya wacu akageza tumwuba tuvuga ngo padiri noneho rero yari calme ntabwo yavugaga cyane nta blague ntaki noneho rero umunsi umwe tuza aza kumbwira ngo nyine ngo arashaka nuko ariko uko kunshaka ukuntu byagenze yari yadutumiye iwe n'abantu bamwe dukorana aho ngaho nta kintu cyari hagati yanjye nawe twaramwubahaga nyine tujyayo turarya turanywa dutashye nuko ahita ambwira ati rero burya ndagukunda ndavuga ni njye mutarumva ni ibintu bisanzwe nk'uko umuntu tuyagukunda mukiya wawe gutyo hapana ntabwo ari ibintu biri aho ahita ambwira ndagukunda nashaka ko kandi ndarakara ndavuga ndapfuye none umupadiri se nishyiramo ko wenda ari ibintu byo biriya bavuga ngo ni ukurya abana nuko ndavuga nti ntabwo byakunda ariko mbwirana nabi cyane ndarakara bisa nk'aho birangiriye aho gutyo uwo munsi kwanze hano akomeza kumpamagara mbona norunakeya ibintu byinshi cyane ndavuga ni rero ngomba kubanza nkabisengera bino bintu kuko agiye kubisengera nawe urimo urabisengera we deje yabimbwiye afite ngo n'ikimenyetso Imana yamumpayeho urumva yarabisengeye mbere urumva we deje yarafite certitude yuko ari jyewe noneho ugiye ariko nkumva ko monde katolike gihe nta niyo nzi cyane uri muri angilikani icyo gihe ndi umurokore kuva nyine kera noneho rero nari nashyizemo ko ari abantu abapadiri ari abantu batapfa kujya muri ibyo nkumva anabigiyemo ashobora kuba ari umupadiri wa undi wananiranye n'iki noneho amplisi kari n'ijabo ko ukuntu twari tumuzi ndavuga ni noneho mera nk'aho isi ngwiriye ariko iyo minsi nari mfite n'ubundi cyifuzo cyo kuvuga se ndahita mundi hari imyaka ugeramo nk'umukobwa abahungu baza badivorse abapapa bo nkajya aribaza se ndahita mundi kweri icyo amahitamo yawe nayo cyari cyagize nicyo yanajemo nawe biba ngombwa ko njya gusenga Imana ngo nyibaze ndagenda nkora n'umuhanuzi niwe se abimbwira ati umugabo wawe afite namuhaye ibindi byifuzo ariko we aza kumbwira ati se ko mbonye Imana iguhaye urugo Imana iguhaye umugabo mwiza uwo wahoze usaba kuva kera ati muri abo bantu bose harimo umwe ari kuri mu nzira idasanzwe uwo nguwo niwe Imana igiye kuvanayo niwe muzabana uwo niwe mugabo wawe ahita abirekera gutyo ariko atararangizaho gato arambwira ati kugira ngo ubyemere ko ari Imana ibikubwiye ku wa kabiri uwo muntu azaguha impano y'impeta ndavuga noneho icyo kintu nikiba nzamenya ko noneho nzahita nemera
kwa mbere koko kwa kabiri ndabyibuka neza ari nimugoroba ubwo arampamagara nyine arambwira ati arakanishaho kuguha ako nge muti murumva nari mbizi babimbwiye ko ngavuga niba ari sinabimubwira niba ari impeta koko ndahita amenya ko noneho ari we sinongera no kwezita nuko koko ahitama impeta Ni ya fiancée ya ita inyambika gutyo ibyacu nyine urumva ntago bisanzwe kuva uwo munsi rero bisa nkaho ntangira kwibaza se nzabibwira inshuti zanjye gute urumva ntago ari ikintu cyoroshye kwitubwira inshuti zawe ari umupadiri famiye se ndababwira gute urwo ni uruhande rwanjye nawe nkibaza se bizagenda gute nuko mba mbyemeye gutyo rero guhera uwo munsi tutadukundana yarazima yari yatangiye processus yo kusezera sezera mu gipadiri akwe yaratarasubizwa nuko rero nuko byatangira rambe abenshi aho ngaho bahise bagira amatsiko bavuga bati se fiancée umuntu wari mu gipadiri icyo gihe wagiye kuyigura gute donc byagenze gute kwambika donc wari ukiri muri za nshingano zawe nk'umusaserdoti icyo gihe byarakoroheye no gufata uyu mwanzuro nawe akeneye gufata umwanzuro wayiguze uzi neza ko atari we yakire nubwo nawe yabisengeraga bikaza gucamo byagenze gute umwaka ntimwawumbwiye wenda ngo twibuke umwaka 2012 hari muri 2012 yewe namaze kuvuga yuko giye icyo gihe nari nararangije navuga urugendo rwo kubisengera no gufata icyemezo kuvuga ntago nari nkigisha umutima inama cyangwa mvuga ngo bizashoboka ntibizashoboka naravuga ngo uko byagenda kose bizashoboka njye no gushaka impeta ntago naravuga ngo ashobora kwemera cyangwa ntayemera nkurikije aho urukundo rwacu rwari rugeze nabonaga adashobora kuyanga njye kuyigura rero nziri yuko adashobora kuyanga nzi ko ndi buye mwambike kandi nzi neza yuko urukundo rwacu rugomba gukomeza tukagera ndetse no kuri mariage mu byo bavuze harimo isengesho by'umwihariko ariko nanone ndimo ndabariza abadukurikiye nonaha harimo ibintu bibiri hari umuhamagaro wari urimo hari na rya sengesho wavugaga usengera undi muhamagaro wari ugiye kwinjiramo za nshingano wari urimo mbere ntabwo wenda zapfaga kubera yuko hari undi muhamagaro urimo urasengera bivuze ngo nibyo wakoraga kiriya gihe by'ubusaserdoti nabyo warabisengera kuko kugira ngo bigende neza byose umuntu abishobozwa n'Imana iyo mirimo ibiri muri wowe iyo miti ibiri muri wowe byo wabifataga gute byombi ukabitwara neza ku buryo sheraza kubona care n'abakristo icyo gihe wari uyoboye nabo baze n'abanyeshuri ku ishuri nabo wari director wa Kristo wa college ni gute wabifatanyaga byose bo icyo nakubwira nuko iyo uri mu nshingano ugomba guharanira kuzirangiza neza ukazikora nk'uko nyine wakagombye kuzikora nubwo jyewe nari ndimo nerekera mu yindi nzira ariko ntibyambuza kurangiza inshingano nari mfite cyane cyane icyo gihe nari umurezi nkavuga nti ngomba kurangiza inshingano zanjye neza kandi noneho najya kugenda nkagenda mbisize ku murongo kuko ntabwo wajya uca ngo utekereze ikintu hanyuma buke usohoka ugende bisaba ngo inshingano wari ufite umenye kuzisize ziri ku murongo nicyo rero ni ukuvuga muri iyo minsi ubwo nari ndimo nitegura ariko nanashyira n'inshingano ku muntu kugira ngo nzisige zimeze neza urumva ntabwo ari ntabwo bavuga gutya ngo ndabitekereje ngo mfashe umwanzuro ndasohotse ndagiye ntabwo bishoboka ntabwo imirimo nakoraga ntiyari kunyemera kugenda gutyo bisaba kugenda uteguye handover ntabwo wavuga ngo uragiye usize ikigwaho usize amafaranga aho ngaho usize abakozi aho ngaho ugomba kugira uburyo basiga kandi ukagira n'umuntu basigira byose byagenze neza
hanyuma kiriya gihe ndashaka ko tuva kuri iki cyiciro cy'ibi ngibi abantu wenda ningira ngo nawe umwanya wa mbere ubisobanuye tubiveho duhite twinjira ku bindi bibazo nateguye kubabaza kujyanye n'urushako kiriya gihe usezera ndabyibuka Musenyeri Rukamba yavuze ko yakugiriye inama ntiwabyemera nyine kubera ko ni ikintu wasengiye nko wabivuze ni ibintu wari umaze igihe utegura nyeka ko ntabwo wabihubukiye niyo mpamvu umuhamagaro urimo nawo bitagenze nabi kuki inama ya Musenyeri wayanze icyo gihe kandi ni umuntu uba wubashywe mu busaseridoti burya rero umuntu ashobora kukugira inama ariko ntabwo yagufatira icyemezo kuko icyemezo kiba ari cy'umuntu ku giti cye cyane cyane ko icyemezo burya ufashe kiba cyangaje ubuzima bwawe iyo ufashe icyemezo kibi ukagera imbere icyo gihe ni wowe bigarukaho iyo ufashe icyemezo cyiza nabwo ukagera imbere ukabona ibyiza n'undi ni wowe bigarukaho ni ukuvuga rero inama urayumva ariko nawe ukakonsulta umutima nama wawe ukavuga uti kanakangira inama ariko giye nkurikije ibi nibi mfashe icyemezo iki niki kubera ko byangaje ubuzima bwanjye yego reka twinjire noneho mu rushako rwa Lambert na Sheriwe bamaze imyaka 7 bubatse bari kumwe kandi babanye gikristo cyangwa gikristo ngira ngo niko bavuga muri Anglican inzira y'urushako ni inzira yoroshye eme donc mu rwinjiyemo hari za ntambara mwanyuzemo hari wa mutima nama babanje kubaza warabisengeye noneho urushako mu rwinjiyemo muri kumwe ntukiri eme wa wundi wari muri yo business nko kuvuza ngo yari umukiriya mugiye gukorana urwo rugendo kandi ubuziraherezo ni urugendo rworoshye ubwo ratubwira uko noneho byatangiye mu rwinjiramo kugeza ubu navuga ko urushako ngo ruhabitewe na banyirarwo kuri twebwe byara kubera ko twakundanaga vraiment mvugishije kuri navuga ko c'est l'amour de ma vie kumwe bavuga ngo ntago mbega ntago nayobye nawe ntago yayobye niwe nifuzaga kandi yarafite ibyo nifuzaga byose rero byaranyoroheye nubwo bitari byoroshye nyine mu bigaragara tutaye n'intambara z'abantu amagambo ariko nge nawe twatumye byoroha duterana n'umwete ibintu biraryoha kabisa kugeza n'isaha tumeze neza cyane yego rambe uyu muhamagaro w'urushako nibwo uraza kumwunganira ni gute umuntu awinjiramo nkuko nuwo wabaga mu mbere nawo umuntu ategurwa cyangwa kitegura ni ikintu cyoroshye ni inshingano yoroshye yoroheye umuntu ushingiye ku rugendo maze gukora rw'imyaka 7 mbanze nibuse yenda urugendo rwacu rwo twatangiye 2012 mbo nibwo twamenyanye ubukwe bwacu bwabaye 2013 itariki 28 z'ukwezi kwa kane rero umuhamagaro w'urugo ni ikintu gitegurwa ntabwo ari ikintu umuntu yinjiramo gutya uko abonye kuko mbere na mbere bisaba kuba wafashe icyo cyemezo hanyuma bigasaba no kuba ukunda koko uhamanya n'umutima wawe n'Imana yuko muzabana ubuzima bwawe bwose urumva nangaje umuyobozi w'ubuzima bwawe bwose ni ikintu gisaba kwitonda cyane kubera yuko iyo uhisemo nabi mu rushako navuga ngo bibareshekeye ubuzima bwawe bwose twe nk'abakristo ntabwo wemerewe gushaka uyu munsi ngo ejo nubona bitameze neza ngo uhindure uvive musha ufate undi uwo ufashe ubona akaramata bisaba rero mbere na mbere kubanza kumwemera ukavuga uti uyu nguyu uko ameze kose ndamwemeye kandi nzabana nawe ubwo ni ukuvuga muba mugomba kumenyana mu byiza byanyu no muri faiblesse zanyu ukavuga uti uyu muntu nabonye yenda ateye gutya na gutya agira inenge iyi ariko ni umuntu wanjye nkaba umuntu nzamukunda uko ari kose mwihanganire tubane kandi bigende neza rero icyo kintu kiba ari ngombwa cyane ntushobora gushakara n'umuntu mbere na mbere utabanje kumumenya hanyuma ngo ufate niyangajoma wumve ko arangajoma y'ubuzima bwawe bwose ikindi ujya kubaka urugo uzi ko ari ahantu ugomba kuzagirira
munezero kuko tujya tuvuga ngo urugo buryo urugo gwo mu Kristo ni nk'ijuru ritoya nubwo turi mu isi ntabwo urugo ari paradizo ariko urugo ni umugisha w'Imana ugomba kugira uburyo ubyitegura ukagira uburyo ubisengera hanyuma ukagira n'uburyo witegura no kuzahangana n'ibibazo ushobora kuzagenda uhuriramo nabyo nyine mu buzima bw'urushako yego noneho muri rwarushako nkuko Rambera bivuze hari yanda mwemeye kandi mwemeye wese uko ari tukazabana ubuziraherezo cyangwa se akaramata Rambera mwakundanye hari umuhamagara arimo awuvamo mufukomerezanya muri uru rugendo wamwemeye mwemeye cyangwa mwemeye ushidikanya kubera yuko urumva kubwira ati ndasezeye noneho reka dukomezanye uru rugendo eme wamwemeye mwemeye ntago washidikanyije maze nkuko narabivuze mbere maze kubona cya kimenyetso nahise mwemera mwemeye noneho mwemeye ego na gushidikanya kundi kwari kuhari rero ni gute umuntu yakuba ku rugo rumwizihiye umwe yahisemo undi na wamuhitamo munabyereka Imana yo imaze kubereka ko nta kibazo akweretse ikimenyetso Imana yakweretse ikimenyetso narambere yabonye ikimenyetso we yabonye ibimenyetso byinshi mugiye gutangira urugo rugendo cyangwa mugiye gufatanya urugo rugendo ni ibiki umuntu akwiye kwitwararika mu rushako kugira ngo bimuryohere bizamwizihire nk'uko wenda yabisengeraga bibwira Imana kuri icyo ngicyo kugira ngo umuntu agire urugo rwiza se cyangwa ngo arwizihirwe umwizihire icya mbere ngiye mbona ari Imana kubanza nk'uko tuvuga ngo mbere na mbere Imana cya kabiri kikaba urukundo noneho gatatu ikaba communication mpamvu uvuga Imana iyo mwakijijwe mwembi utinya kubabaza mugenzi wawe ugahora ushaka ibyamunezeza kugira ngo n'inshingano zawe imbere y'Imana uzuzuze none mpamvu mvuga ngo urukundo narwo rufasha kugira ngo umuntu anezerwe mu rugo iyo uzi ko ufite umuntu ugukunda uba uri à l'aise uba wumva nta kibazo ufite kuko iyo umuntu agukunda ntabwo atekereza kubabaza ntabwo yaguhemukira kandi impamvu tuvuga ngo ibyo bintu bitatu byakabaye fondation y'ingo nyinshi kuko usanga ingo nyinshi zisenyuka ntabwo baba barubakiye kuri ibyo nk'ubu ngubu abajene benshi iyo muganira bakubwira ati nta rukundo rukibaho apfa kuba akeye apfa kuba afite cash en fait nibyo abantu benshi basigaye bareba benshi bakunda ibintu kurusha bakunda abantu niyo mpamvu twifuza kubwira abantu b'uyu munsi cyangwa se abajene b'iki gihe bashaka kubyinjiramo kuko mu minsi ingo nyinshi zirafelinga kubera ibyo bintu bakagombye kujya bareba kwanza urukundo umuntu ukabanza ukamurira se uyu muntu iriya aje witi yaragiye nzamukunda cyangwa se ntanzu afite nzamukunda kuba ku Rwanda ari umushomeri nzamukunda niba ari umukobwa ubwiza nibugenda aha ku bagabo rero mwebwe mureba za wanyuma ubwo ni amataye sorry abenshi birebera amataye inzobe munda zeru kandi abakobwa benshi barabigira pe ariko abenshi iyo bagezeyo nka nyuma ya 3 ans 5 ubu ushobora kumukonfonda ukavuga ati se ni wa wundi ni bakeya baguma kwa kundi rero iyo wamukunze uguma ukamukunda nuko nguko yahindutse uguma ukumva ko nyine ari wa wundi sheri wawe suite ati rero iyo mwubakiye kuri iyo fondation y'urukundo uguma umukunze ariko iyo utamukunze wakurikiye bwa bwiza uguma ubona mu muhanda kwa Rubangura ku kazi abateye nka kwa kundi yarateye kubera ko ibyo yasetinze mugatangira kumuca inyuma mugatangira kurikira ya matayi hari hanze za munda zeru hari hanze zidashira kuko zo nta nubwo zishira nicyo kibazo rero rero ibyiza biba iyo mwafunze urugo rwanyu kuri ku rukundo ku mana communication iyo communication nayo aho akantu gato navugaho iyo hari nk'ukuntu muhisha utaramubwiye ukuri kose cyangwa se murabana swat ugiye nko kureba umupira n'urugero ntiwambwiye
utinze yo ntubyitayeho ni wamubwiye ushobora gutaha ugasanga umuntu yarakaye yabyimbye atekereza ko ari nkandi wa bari wagiye ako nakantu koroshye gusana nze nka example ako wasize umubwiye uti urabona ndaca mu mpira ushobora kuza saa yine cyangwa saa tanu ibyo biba ari byiza cyangwa se ugasanga hari nk'ibintu mutangiye kudekuvra mwarabanye bishashe ugasanga Lambert tumaranye imyaka 3-4 nkajya kumva turabizi ko mfite umwana imyaka 10 yari hanze cyangwa se jyewe nkatangira ukaza gusaba indezo mu rugo yego cyangwa se wenda hari ibintu byinshi cyane akaba ari nk'umuntu kubesha ati njye mfite lisanse wenda nta niyo yabonye akabikubwira nyuma mumaze kubana le type ati buriya mfite na credit ibyo bintu bisenya ingo nyinshi dufite ama example menshi usanga babana nyuma de mois ukwezi kumwe kose buriya bigenze gute koko umuntu wese abafite amatsiko biba ari ibyo kajya kumva ati ngiyewe ngireyo ambwira ati mfite credit ya miliyoni 40 kuki atabimbye imbere rero biba byiza ko niyo mukiri mu rukundo mugatangira mugakomunika mukabwirana mukisanzura nawe muri iki gihe nta kwisanzura nawe bikiriho nta kubwira umuntu ibintu byose ngiye rero we mufata nka best friend nkamufata nk'umugabo nkamukuru wanjye murumuna mbega buryo ikindi kintu cyose azumva niyo yacyumva kivuye handi ariko we aba yarabanje kukimenya ibyo bintu birafasha cyane hanyuma rero iyo mufite imana byo rero biba ari akarusho biba ari akarusho cyane hari ibindi bavuze ngo kwitwararika ndashaka kumwunganira gato ndarambe mwunganire ibyo bintu ni ibintu by'ingenzi cyane ubwo kugira ngo urushako ruryohe kugira ngo urushako ruryohe yenda duhereye no ku buhamya bwacu urugo rwacu twahisemo kurwubakira nyine ku nkingi eshatu tumaze kuvuga iya mbere inkingi ya mbere ni nagakiza nuko bamufite Yesu iya kabiri ni urukundo iya gatatu ni communication kugira Yesu rero nicyo cya mbere kubera yuko urugo rw'abantu badakijijwe bashobora kubana umwe asiporuta undi mushinyiriza mukabana nende n'imyaka myinshi mukaba mwana asazana ariko muri make ukumva urugo rwakubereye umutwaro kuba kushinyirije uvuga uti nk'umugore ndakavuga ati nta kundi nabigenza sinasubira iwacu sinakwitera abana mbese akaguma aho ngaho nyine ashinyirije n'umugabo ashinyirije ariko atari urugo muri make atari umugisha rero icyambere ni ukuba abantu bakije kuba mufite Yesu iyo mufite Yesu bibarinda no kuba mwagirana amakimbirane yaganisha ku gusenya urugo bibarinda kuba mwajya no mu byaha byo gucana inyuma intonganya amahane guhohotera undi kwikanyiza n'ibindi byinshi rero kugira agakiza niyo bya mbere hanyuma urugo tukarwubaka kuri Yesu ubona ukuvuga Imana niyo dushyira imbere y'ibindi bintu byose n'abandi bantu bose tugira ibihe byo gusengana na madamu urugo rudasenga rurasenyuka cyangwa se rukabaho nabi bakabaho bashinyirije nk'uko nakubwiraga tugiye byo gusengana yenda usibye kuba abantu babyutse cyangwa se bagiye kuryama ariko tugira n'ibindi bihe byihariye byo gusenga tugafata byihuse uri umunsi mu cyumweru wo kwiyiriza no gusenga dusengera urugo dusengera abana dusengera itorero dusengera igihugu tukagira ibihe byo kuramya Imana turi kumwe tukagira ibihe byo itorero cyangwa iwanyu oya iwacu mu rugo nuko dushobora kubikorera mu rugo dushobora kubikorera ahandi hantu twagiye kwiherera tugasenga turi twenyine tukagira ibihe byo kuramya Imana no gusenga no gusangira ijambo ry'Imana gukora akantu kameze nka Bible study ariko navuga tukagira ukuntu dusoma ijambo ry'Imana tukariyungura naho ibitekerezo tukarihuza n'ubuzima bwacu tugafata imyanzuro nje tuba dushaka yuko urugo rwacu rwubakira ku ndangagaciro z'ijambo ry'Imana niyo mpamvu twimenyereza gusoma Bibiliya n'abana bacu nubwo bakiri bato ariko usanga tubamenyereza gufata nk'imirongo ya Bibiliya mu mutwe ukagira nk'akantu gato y'umusomera noneho rero ukamugisha ugafata mu mutwe ni ukugira ngo
mu rugo wacu duharemo iyo kiritire yo gutungwa n'ijambo ry'Imana. Yego. Icyo kintu rero turakimise cyane. Hanyuma ubundi muri kagakiza tukagerageza kwera imbuto zo gukiranuka. Tukageza kwera imbuto zo gukiranuka tukirinda muri byose. Igihe hari akantu umuntu abangamiye hundi tugasaba n'imbabazi kandi tukabisengera. Icyo ni kimwe kubakira urugo rwacu kuri Yesu. Tugasenga tukagira umwanya w'ijambo ry'Imana, tukubahisha Imana ubutunzi bwacu. Ubuye na madamu rwose dutanga icyacumi uko byaba bimeze kose. Niyo umuntu yaba afite ikibazo cy'amafaranga, niyo waba ufite ibibazo bimeze gute, ni ukuvuga icyacumi turagitanga. Icyacumi gitanga umuntu yungutse yabonye kashi nyinshi. Oya, twebwe muri principe zacu. Iyo tubonye amafaranga, yaba ari umushahara cyangwa yaba ari n'andi mafaranga yose anyuze mu ntoki zacu, dutanga icyacumi mbere yuko dutekereza gukora ibindi bintu. Niyo gahunda twihaye. Kuko tuba tuvuga ngo ibyo dufite byose ni Imana yabiduhaye. Ubwo rero tugatanga icyacumi n'andi maturo no gushyigikira umurimo w'Imana. Ariko icyo kintu tukaba tuzi yuko ari ikintu cy'ingenzi mu rugo, kubahisha Imana ubutunzi bwawe. Hanyuma noneho ikindi mu itorero tukagira umurimo dukora, umurimo w'Imana. We ni umuririmbyi, yewe umuhamagaro wanjye urebye ni ugusenga n'ibikorwa by'ivugabutumwa. Ibyo nabyo tubikora nk'umurimo w'Imana. Ubwo iyo ni inkingi ya mbere, nagira ngo nshimangire kuko ibyo bintu nasanze byubaka urugo cyane. Hanyuma uvuye kuri ibyo ngibyo yavuze ibijyanye n'urukundo, ntabwo ndavugaho byinshi kora k'urukundo rimwe nayo no kurusobanura igihe bigorana. Ariko jyewe na sheri wanjye turakundana, arabizi nanjye ndabizi, muri make tubiziranyeho. Turakundana kandi urukundo ruratwubakiye. Ntabwo namukunze ndeba ibindi bintu bindi, nta mitungo ihambaye yari afite, nanjye ntayo nari mfite. Hanyuma ikindi kintu cya kabiri ni urukundo nyine nari mvuze. Urukundo hagati yacu turakundana nyine, kandi n'ubu turacyakundana. Ndetse ubwo jyewe nuko ntabwo nabikubwiye ariko niko bimeze, ndanabitekereza. Kuri jyewe numva ari iby'agaciro kuba namukunze tutarabyara. Ariko numva ari iby'agaciro karushijeho noneho kuba twarabyaye. Numva naramukunze kurushaho. Kubera yuko mbigereranya kubyara k'umudamu mbigereranya nka ni valera jute. Mbarikonanya n'Imana kurema. Mbese mba numva ari umunezero kuba dufite abana. Dufite abana yambyariye, mbariko navuga. Ku buryo mba numva afite agaciro karushijeho kubera ko yambyariye abana. Numva mukunda kurushaho ariko namukundaga icyo gihe. Yenda icyo gihe naramukundaga birimo na bya bindi by'amatsiko y'abafiyanse n'iki mu minsi ya mbere. Ariko ubu numva mukunda urukundo ruri profo kubera icyo kintu cy'uko twabyaranye abana. Numva ari umugisha ukomeye, kandi numva ari valera jute kuri we ituma ndushaho kumukunda. Hanyuma nari ndimo mvuga yuko tujya gukundana nta bindi bintu byadukuruye bindi. Navuga ko nta kindi kidasanzwe kindi yari afite, nanjye ntacyo nari mfite kidasanzwe. Ubwo niwe nakunze, nawe ni jyewe yakunze. Urukundo rero ni ikintu gikomeye cyane. Iyo mugiye gushakana hatariho urukundo rwa nyarwo, nyuma y'igihe gito usanga nyine rurayoyo, ugasanga n'urugo rwabishye ibintu bimeze nabi. Ariko iyo mukundana, niyo mwaba muri mu bushomeri, niyo mwaba muri mu bukene, niyo mwaba umwe yarwara, rwa rukundo rukomeza kubaho. Niyo mutabyara rwa rukundo rukomeza kubaho. Hanyuma ikindi cya gatatu ni nari mvuze ni communication. Communication ni ikintu gikomeye cyane abantu batajya baha agaciro. Abantu bashobora kuba babanye bakundana urugo rugasenyuka kubera communication mbi. Abantu bashobora kuba babanye ari abakristo rwose basenga bubaha Imana, ariko urugo rukazamo ibibazo bikabananira kubimara agenga kubera communication nkeya. Ni ukuvuga iki? Cya gihe ngira ikintu kimbangamira sinkivuge nkagiceceka, afite uburyo yambangamiye ndabyihoreye ndengejeho, nawe afite ikintu cyamubangamiye nawe arengejeho ntiyabimbwira,
ukugenda urenzaho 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 bigenda biyakimira none mukazageza igihe mutangira kubihirwa mu rugo mukajya mukumva ntimushaka no kuvugana ni hamwe uzasanga abagabo bamwe ashaka uburyo ashakisha ukuntu yatahatinze cyane kugira ngo adahura n'umudamu we kugira ngo mbese ukagira ahantu umwe atangira kwevita undi burya biba byaragiye bitangira mu bintu bitoya kumva ubangame cyangwa uremerewe hanyuma warangiza ntubibwire mugenzi wawe ngo mubiganireho so communication ni ikintu cy'ingenzi cyane twe tugira umwanya wo kuganira kubera ko mu minsi y'imibyizi tuba turi mu kazi twabihaye tugira umwanya wo gusengana tukagira n'umwanya wo kuganira tukareba tukaganira ku bibazo by'urugo tukabifatira imyanzuro tukaganira ku mishinga y'urugo tugafata icyerekezo iki ni ikintu gikomeye tujya tugeraho mu biganiro byacu ni ugukora budget y'urugo umuntu mutaganiriye ntimwapangana budget y'urugo kandi amwe mu makimbirane hagati y'abashakanye ajya ava no mu mikoreshereze y'umutungo mu mafaranga ugasanga umwe aravuze yaguze imodoka atambwiye yaguze inzu atambwiye yaguze umwenda atambwiye ibintu nk'ibyo ngibyo ugasanga bigiye bishwanisha abantu kandi bakagombye kubiganiraho bikagenda neza njye na sheri wanjye rero ubureba tufite aka kayi buri kwezi dukora budget y'urugo buri kwezi tukareba tuzinjiza ibingana gute tuzasohora ibingana gute tukabyumvikanaho mukagikuramo cyane rwose kandi nkubwiza ukuri turi bubigire hora nkubwiza ukuri dukora budget y'urugo kugera muri details zose buri kantu kose noneho kandi turagerageza ku buryo nka 98% turabyubahiriza mu bushobozi buba atari bwinshi ariko dushima imana tubiganiraho tukabona bigenze neza kandi tukabyubahiriza icyo mukundira ni uko nta kintu cyo gusesagura agira usanga abagabo kenshi binubira abagore ngo bakunda amaraha bakunda ibintu by'iki oya twebwe iyo twumvikanye kuri budget y'ukwezi uko igomba kuzaba imeze tubyumvikanaho ndetse binagira hagati tukabangoreka twisuzume turebe niba twarayubahirije icyo twakoze ni ibiki bisigaye ni ibiki buri kwezi nyine agakayi turagafite mu rugo buri kwezi bukwa gufite budget yawo ibyo rero bituruka mu kuganira niba hari nk'ikibazo yenda dukemura mu muryango tenda bene wacu hari ubuze minerivari hari ushonje hari uwo tugomba gusura hari uwagize yego byose turishaka tukabipanga tukabiganiraho hanyuma tugafata icyemezo ariko twabyumvikanyeho rero communication ni ikintu gifite nasanze gifite uburemere bukomeye ariko abantu batajya batekereza rimwe na rimwe communication rero ivuga kugirana ibiganiro mukabwizanya ukuri mukaganira kuri leta y'ubuzima bwanyu mukaganira ku bana banyu ibibazo byanyu bibashimisha aho musabana imbabazi mukazisaba hanyuma mukagaragarizanya n'amarangamutima yanyu niba hari icyo ushimye niba hari icyo ukunda niba hari icyo wanga byose mukabiganiraho nta guhishanya ikindi kandi mukagira ikintu cyo kubahana ukamwumva nawe akakumva atari ukuvuga ngo reka nsimbarare ku byanjye abagabo tujya dukunda kugira defo yo gusimbarara ukavuga ngo ubwo ari umugabo wabivuze ngo ntabwo umugore yagombye kwirirwa agira ikindi arenzaho cyangwa amuguruza oya iyo mwashakanye kandi muri abakristo mugomba kuganira mukumvikana mugafata umwanzuro njyanaba ngomba ko uhindura igitekerezo cyangwa se uva ku izima ukabyemera ukava ku izima kugira ngo mubashe kubaka ibintu avuze ni byiza cyane wa mugani kuba mukuriye management bikanakunda nuko sekiteri abamo nawe ni y'amafaranga nta kabuza eme nk'iyo habaye ayo makimbirane rambere yari abigarutseho gatoya muyakemura gute mu rugo kugira ngo n'andi makuperane abashobora kuba bari mu rugendo rwo kubitangira bitegura kujya mu rugo batumva yuko wenda ari ijoro rito gusa nk'uko rambere yabikomojeho gatoya bumve ko hari uburyo wenda bwo gukemura amakimbirane yaramutse abaye by'umwihariko nk'abakristo mwebwe mubigenza gute niyo wenda kubabaje niyo umubabaje yatinze kwitaba telefone yawe cyangwa atinze gutaha atakubwiye
ntawamenye bishaka kuba bijye bibaho niba byarabaye mwabikemuye gute nago bikunze kuba ariko umunsi byabaye nyine cyangwa nkeka byongeye bikanaba icyambere n'uku cha bugufi ugasaba mugenzi wawe imbabazi ukaba open abantu benshi nkuko yakunze kubivuga barenzaho twebwe ako kantu kari kabaye na kantu gato cyane twari dupfuye tujye impaka nyine akambwira ati ino umukozi wacu ari kintu atari yakoze nge nabibonaga ko atabikoze umukozi gusa ndavuga ntago yabikoze warambwira ati yabikoze noneho ndabakoze umukozi umugore wundi niwe niwe ubyumva cyane noneho rero tujima kandi mbona ngiye bigaragara pe umutima ndabase kucyadashaka kubibona ndanje rero ubundi n'abantu babana bagomba kwirinda amagambo yose mabi hari ibintu muba mukina nk'abashuti cyangwa se abajama pano umugabo n'umugore mushaka kubwirana ntibigire icyo bikomeretse cyangwa icyo byangiza ariko nge nahise mvuga ariko se ubwo ntago ubona koko ntabwo ubona yahise abifata nk'ibindi bindi nahise umva uhinduye urazamutse hasi ubu ntago ubona koko ntago na to buriya toyo hejuru ntago ari nziza ntago ari nziza mu rugo umuntu nanjye iyo ari uyimbwiye uhita wumva ari nk'aho yagusuzuguye cyangwa se yakwanze nuko ntago ubona se ahita ambwira ubwo ni ukumbwiye noneho rero ahita arakara urabona ndi impumyi se ntago ariko navuze kuri impumyi nuko abarakaye gutyo noneho arakaye nanjye rero mpita ndakara ndavuga umutima ubwo se ni kiriya gusa kimurakaje n'umutima ashaka kwanza ni nawe ugomba kunsaba imbabazi kuko yavugiye umukozi njyewe ntabwo yashatse kubona ibyo ndi kumwereka uhagaze mu kuri kwawe nkajya numva niwe ugomba kunsaba imbabazi noneho nawe aracaginga nk'uko wabivuze ararakara koko mbonye amasaha ubundi bwari ubwa mbere tumaze amasaha angana gutyo tutavugana communication itameze neza isaha imwe ya kabiri amasaha atatu ndavuga ndapfuye kabisa nkabona nashaka ari ukuvuga ngo numva biri kumbangamira ntasi ubundi ubu ndi kubabariza ikisheri wanjye mpita mbwira rero mbabarire rwose nakubwiye nabi mbabare basi ntabwo bizongera nuko ikintu cyo guca bugufi no gusabana imbabazi guca bugufi gusabana imbabazi nawe rero ahita ambwira ati ni ukuri nawe nababaye kumbwira ngo simbona bihita birangirira aho icyo nshaka kukubaza Rambere hari ikijyanye kubaka urugo rwiza hari ibyo umuntu yitwararika nk'uko abivuze hari imvugo umuntu akoresha hari uburyo wigaragaza imbere y'umupariteneri wawe muri uyu muhamagaro ni ibyo umuntu yitwararika kugira ngo mu rugo bigende neza murakoze ibyo umuntu yakwitwararika mu rugo ni byinshi ariko wenda ubwo ndi buvuge iby'ingenzi ishingiye wenda no ku buhamya bwacu icyambere yagikomojeho si byiza kuzamura ijwi igihe uganira n'uwo mwashakanye twarabibonye yuko bizamura uburakari noneho ugasanga abantu barashwanye kandi mu bintu bidafatika rwose ubona bitari n'ikibazo rero biba byiza kutazamura ijwi kandi n'ubundi n'ijambo ry'imana ritubuza no kurakara n'ubundi twebwe turi abantu ariko gardefu yacu ni agakiza gardefu yacu ni agakiza niyo wumvise kamera y'uburakari izamutse uhita yibuka yuko ukijijwe ugahita urwana iyo ntambara kugira ngo uwo mujinya ubashe kuwutsinda rero ntabwo ari byiza kuzamura ijwi igihe uganira n'uwo mwashakanye si uwo mwashakanye wenyine n'ubundi na kominikasiyo yose kugira ngo igende neza ntabwo ari byiza yuko uzamura ijwi igihe ugize amarangamutima yo kurakara hanyuma n'igihe urakaye ijambo ry'imana riravuga ngo ntibukarinde bwira tukirakaye ni ukuvuga ntabwo ugomba ku amarangamutima yo kurakara ibyo bishobora kubaho ku muntu uko turaba ariko tugomba kurwana iyo ntambara nyine ku buryo ubwo burakari butatumaramo umwanya kubera ko iyo urakaye no gusenga ntubishobora njyewe narabibonye rwose ntabwo waba warakaranyije n'umufasha wawe ngo ujye mu rusengero usenge bisaba kuba wari uri wa muntu mbese wabaye rutare
ariko ubundi uri umuntu ufite agakiza iyo wagize impamvu ituma urakara ntabwo ushobora gusenga ngo ugende neza utabanje kwiyunga na mugenzi wawe yego rero umugisha dufite nuko ntabwo byakunze kubaho kenshi yuko tushwana sibye nda nkutwo tuntu ko kuba umuntu ashobora kurakaza undi umuntu ashobora kurakomera mbere ariko igihe cyose byagiye bibaho twariyungaga tugasabana imbabazi tukabisengera rwose tukababaranira bikarangira noneho ibindi bintu muragomba kwitwararika hari ugomba kumekinga shaka ko unezeza uwo mwashakanye kumunezeza mu buryo bw'umubiri mu buryo bw'amarangamutima kumuha keya kumwitaho kumenya ibyo akeneye kumenya ibyo yanga n'ibyo akunda icyo kintu noneho kakitwararika kunezezanya uwo mwashakanye kuko iyo utabyitayeho usanga wowe wireba n'abakireba ugasanga muri nk'abantu ugasanga umwe ni nk'umunyamahanga mu rugo muri aho gusa ariko nta witaye ku wundi rero umuntu agomba kwitwararika kunezeza mugenzi we nubwo muri ibi bihe usanga igihe cyarabaye ingume kubera business kubera imirimo itandukanye abantu bakora hirya no hino usanga uwo mwanya yenda ubura ariko abantu bagomba kuwushakisha ibindi bintu bagomba kwitwararika ni ukutagereranya uwo mwashakanye n'abandi kuko bisenya ingo nabyo ugasanga agiye niba ndi umugabo ndagenda ndeba uko abandi bagore bateye ndagenda ndeba yenda ingeso nziza zabo ndagenda ndeba uko bashokoje uko bambaye uko bagize gute noneho nkatangira kwifuza yenda ko umugore wanjye yakagombye kuba ameze nka kanaka icyo gihe uwo watangiye kumuca inyuma ntabwo ari byiza kugereranya uwo mwashakanye n'abandi kuko mwashakanye aba ari nike kandi ni uwo wenyine ntabwo ubuteze kuzamuta ngo ujye gushaka abandi kandi uri umukristo ntabwo wakora divorce rero biba byiza kwishimira uwo mwashakanye ukishimira urugo rwawe ntujye kugereranya iby'iwanyu n'iby'ahandi kugira ngo kuko bituma utangira kugira umutima uraruka ujya hanze nibyo ngibyo eme mpite nkugarukaho kuri iyi ngingo abagabo reka mbivuge muri rusange kuko niko bivugwa nubwo nta bushakashatsi bwakozwe ntabwo biza vuba gusaba imbabazi nabyumvise nawe niwe wabanje guca bugufi wenda na mbere nawe ushobora gusanga nawe yararimo abisengera nkuko yabivuze ariko ntabwo abagabo ngo bitworohera ko twebwe dusaba imbabazi kuki geste ya mbere akenshi intambwe ya mbere iterwa n'umugore akabona yababaje sheri we akavuga ati akenshi ariko nyine bivuze ko ntabwo bivuze ko abagabo badasaba imbabazi mu buryo bwa burundu ubona umugore akwiye kwitwara gute mu rugo kugira ngo ya otorite umugabo yiyumvamo muri kamere ye n'umugore wenda nawe mu rugo rwe nawe abagomba kugira ukuntu arubamo ariko ya otorite ntimukandagire ntimutsikamire ni gute umugore akwiye kwitwara ku mugabo we wa wundi uyifitemo kamere ko ari umugabo kandi ari we muyobozi w'urugo nk'uko nyine muri imana nayo bivuga ngo abagore bace bugufi navuga ko yari yabibonye ni nature y'abagore cyangwa se n'inshingano kuganduka tugaca bugufi n'abagabo nabo rero nk'inshingano ni ukudukunda kuko akenshi abagabo nk'uko wari ubivuze ati bihagararaho se ntago bakunda gutera iyo ntambwe yego hariho abayitera nk'abakijijwe cyane cyane ariko ku bapagani biragoye cyane usanga ari umugore buri gihe ugomba gutera iyo ntambwe naho kugira ngo wenda ibintu bijye bihora bigenda neza umugore wiga umugabo cyangwa se mu rugo muri rusange kugira niba waramenye nk'ikintu yanga ukajya ugu umukirinda ukajya uharanira gukora ibyo akunda cyangwa se kumushimisha donc iyo mubana ubuze ibyo akunda n'ibyo yanga ariko hari n'abatabimenya rero baba bagomba kubanza ukabimenya kugira ngo mujye mwirinda ko ayo makimbirane abaho kuko akenshi biba kubera yuko umuntu utari utamumenye neza se iyo wamenye umuntu ariko umenya uburyo bigenda neza kuko usanga niyo abandi hanze bavuga ngo kanaka ni mubi gutya na gutya aho kubera ko we mubana nyine ubizi
umenya n'uburyo umutwara nyine bikagenda neza. Sabe. Usaba imbabazi ku bagabo biragorana nanjye nabihamya. Ariko narabyize. Cyagiye we wagiye kubisengera. Narabyize. Kubera yuko iyo nyine utaraba umugabo ukiri umuserebateri ntabwo ubizi ko bigorana. Iyo wabanye n'umugore nibwo ubyimenyaho. Ubwo rero nagiye nanjye nimenya buhoro buhoro nk'umugabo nyine nsanga ko muri natire y'abagabo gusaba imbabazi ishobora kuba bigorana kubera ko bisaba guca bugufi cyane. Nanjye rero narabyize numvise ko muri natire y'abagabo bigorana ariko numva ko nk'umukristo ngomba guca bugufi nkasaba imbabazi igihe nakoze icyaha cyangwa se igihe nabangamiye mugenzi wanjye. Bitamwitwayeho nk'uko bikwiye. Kubera ko iyo utazi gusaba imbabazi mugenzi wawe biranagoye no kugira ngo unihane n'icyo kintu, kuko kugira ngo wihane ni uko uba wababajwe n'ikintu wakoze kandi ukatura yuko usabye imbabazi ko icyo kintu utazacyongera. Rero narabyize kandi ndabimenya, ndashima Imana yuko rwose nize gusaba imbabazi kandi ubu ngubu ndumva narabigezeho rwose ngereranyije naho yabigezeho. Yabigezeho sheri. Ego. Ego rambe wagikora. Ni ukuvuga impamvu ko byangoraga ubone ni ibintu hari ukuntu ugenda bidekuvura nyuma bitewe n'aho ugeze wasubiza amaso inyuma ukabona wari ahantu habi. Mbere uko nari meze sheri wanjye nawe arabizi nashoboraga gusaba imbabazi nabanje kujya impaka cyangwa nkajya impaka bikarangira ntazisabye cyangwa ukazisaba byanyirarureshwa. Byanyirarureshwa mbo yenda byanyirarureshwa simbizi ko nabikoraga ariko mbo na hari igihe naheraga mu kujya impaka no kwisobanura gusobanura impamvu akoze ikintu runaka kugaragaza yuko wari ufite rezo noneho bikarangira ugaragaje yuko nta kosa urimo kandi ugaragaje ko nta kosa urimo nta n'imbabazi usaba. Rero icyo narakihannye kandi numva ndi mu nzira nziza. Akantu nari ngiye kukubaza rero ni ingingo twasimbutse nashaka ko uduhaho ibitekerezo gatoya, by'umwihariko unatangira ikiganiro wavuze ko muri we wumva gushaka gufasha ingo mu buryo bw'umwuka ariko ugashaka kubyinjiramo uri muri uyu muhamagaro. Stage cyangwa se icyiciro cyo kurambagiza ntabwo twakivuzeho. Ndashaka numve uburyo wabigenje mu kurambagiza sheri wawe Aime. Ni intambwe ikomeye umuntu atera rimwe mu buzima adateze kuzongera gutera iyindi iyo nyakuye nyagasana mufashije bigende neza. Ni gute wabigenje? Ese muri uko kuri butubwire wabigenje icyo wakundiye Aime nticyahindutse kiracyari cya kindi, niba kitarahindutse ibanga riba ririhe ku buryo Aime wawe wakiragiye 2012 aba akiri Aime wa 2020 ni ikintu gikomeye cyane. Murakoze. Nigeze kubikomozaho mvuga ko iyo ujya gushinga urugo habanza urukundo, hakabanza kwemerana, ukavuga uti mfashe icyemezo cy'uko uyu rero tugiye kubana mbere y'uko mubishyira mu mategeko n'imbere y'urusengero. Rero nanjye nabanje kumukunda kandi muhitamo kandi mfata icyemezo kandi ubundi muri kamere yanjye ubundi ngiye yongeye gufata icyemezo mbitekerezaho nkanabitindaho kandi iyo mfashe icyemezo ni inshuro nkeya mu buzima bwanjye ndogereta ubundi rwose kubera ko mfata icyemezo bigoye ariko iyo mfashe icyemezo ntabwo mfa kukivaho kandi ntabwo ndogereta kuko mba nagifatiye igihe kirekire. Rero naramukunze kandi mfite ibyo namukundiye bo biba ari byinshi ariko yenda harimo nk'iby'ingenzi umuntu aba yibuka hafi. Mbere na mbere namukundiye yuko ari umukobwa usenga kuko si ntabwo nifuza kubakana n'umupagani kuko iyo wubakanye n'umupagani nyine urugo rwanyu nyine nawe urabyumva. Icyo kintu cya mbere namukundiye ko nabonaga ari umukristo usenga kandi wubaha Imana nkavuga nti nitwubaka urugo rwa gikristo bizagenda neza. Hanyuma icyo ndacyakimubonaho kandi kugeza no kuri saa. Ikindi namukundiye ubwo nahereye ku by'imbere umuntu w'imbere yenda n'inyuma nabwo naramukunze kuko namukundiye ubwiza uko ateye n'iki nabyo narayimukundiye ariko nk'umukristo narebaga iby'imbere cyane cyane kuko umuntu w'inyuma arahinduka.
hanyuma rero hakaba usiye ikintu cyo bukristo hakaba nabona mbona ari umuntu ugira agira umutima wagutse afite ukuntu agira umutima wagutse ukunda abantu akagira umutima w'impuhwe akagira umutima wo gutanga nabonaga afite bonte idasanzwe kandi giye nkunda abantu bafite umutima muzima nkunda abantu bifitemo ikintu cy'ubugwa neza no gukunda abantu no kugira impuhwe no gutanga no gufasha ibyo bintu byose rero arabifite kandi ntabwo byahindutse mbese ibyo namubonagaho mu bumuntu bwe bw'imbere nunda cyabimubonaho kandi nkabona afite ikintu cyo kubaha nkabona afite ikintu cyo guca bugufi kandi nkabona ikindi kintu nabonaga ari umuntu ushobora kumuha keya nkumva biranejeje nibyo muri make ariko nshima Imana yuko ibyo namukundiye ibyo namusanganye mbese yanyiyeretse uko ari nyine n'ubu ngubu niko akiri ntabwo yampishe kandi nanjye ntabwo nibeshye hari akantu rero nshaka ko ubwiraho by'umwereka abajene hari umusore none aha ngaha nkeka ko abasore nibo barambagiza mu muco nyarwanda ushobora kuba ari kuri stage yo kurambagiza yite ku biki shere wawe mukanya yavuze ati hari muri iki gihe abantu basigaye birebera taye amafaranga afite vewiti afite inzu afite bra byinshi ariko burya ibyo ngibyo ntabwo ari byo byubaka nkurikije uko yabitubwiye uwo musore yitwararika ibiki yite ku biki mu kurambagiza kwe bo ngiye ndabivuga nk'umukristo ndabivuga nk'umukristo niba ari umusore w'umukristo abanza making ashobora ko n'umukobwa ari umukristo kuko nibwo bazubaka urugo rwiza kandi bagahuza niyubakana n'umupagani bizaba ibibazo kugira ngo bazabashe guhuza kuko muba mufite niba navuga ok wamuhindura bigakunda bishobora gukunda ariko ntabwo ari ibintu wakwizera nubwo bishoboka nemera ko byashoboka ko umuntu yahinduka ariko ngewe inama nagira umuntu byaba byiza uwo rugendo mubanje kurukora rwo kugira ngo mwese mubanze mube abakristo ubu nibwo mubasha kuzuzanya kuko burya muba mufite ibyerekezo bihabanye n'icyo kibazo urumva umwe aba agiriya undi agiriya kugira ngo muzahuze rero biragorana umwe abajagaraye undi ari ku murongo n'indangagaciro burya ntabwo ziba ari zimwe nta n'ubwo abantu baba babyumva kimwe hari indangagaciro tugenderaho nk'abakristo umupagani yumva zidafite agaciro bamubwira ngo mujye gusenga nk'uko wabivuze yego guca bugufi hari kugira ngo ubwire umuntu ngo ace bugufi asabe imbabazi uri umupagani bishobora kutoroha kumubwira ko gukora umurimo w'imana ntiyanabyumva kumubwira ngo mutange icya cumi yavuga ati murasesagura dufite ibibazo byinshi hanyuma icyo ni icya mbere ikindi kintu cya kabiri kumekinga ashobora ko mukundana by'ukuri ko mukundana by'ukuri atari ukuvuga ngo numvise shiri wanjye afite akazi keza kukora ntabwo akazi keza gahoraho cyangwa harimo n'ushaka akurikiye famiye bavuga ngo iwabo ngo ni famiye ikomeye ni famiye ikize ni famiye y'abayobozi ariko nubwo iwabo baba bakize cyangwa bafite imitungo myinshi ni urugo rwabo kandi nawe uzajya mu rugo rwabo kandi ntabwo iyo mitungo ariyo yubaka mbere na mbere hanyuma ikindi kintu gikomeye abantu bagomba kwitaho hari igihe kenshi abantu bashakana bameze nk'abataziranye batigeze bagira umwanya wo kuganira bihagije rero nagira inama abasore barambagiza muzashake igihe gihagije cyo kubanza kuganira mumenyane neza mubanze muganire mumenyane buri wese amenye amateka y'ubuzima bwe umwe amenye ibyo undi yanga n'ibyo akunda umenye ibyo yanyuzemo umenye ibikomere bye umenye amateka ye mbese mumenyane umenye ntuze ibyo yimirije imbere ibimushishikaje mumenyane mbese muri rusange noneho uko kumenyana kuzatuma uvuga ngo ngiye gushakana n'umuntu nzi ndazi n'uburyo nzamubanira n'uburyo nzamufata ngenda nzi kote feburize nzi karite ze
ubwo rero namumenye ngiye kwiga uburyo ngomba kubana nawe ku buryo azanezerwa mu rugo nanjye nkanezerwa ikintu cyo kumenyana ni ikintu gikomeye cyane bagomba kwitaho atari ukureba gusa inyuma cyangwa twaraganiriye cyangwa naramurebye ngo numva ndamukunze kuko ntabwo abantu bose ureba ukabishimira ntabwo ariko mwabantu ugomba kumureba ukavuga uti uyu muntu naramurebye ndamukunda ariko nkurikije uko ateye n'uko nanjye ateye ndabona ni kumumenya ndabona twahuza tukabana icyo kintu abantu bagomba kukitaho rero turagana ku musozo nsigaje ibibazo bibiri kimwe kuri Sheri wa Lambert n'ikindi kuri chef urugo eme ngiye kubaza akabazo koroshye cyane bajya bavanga urugo n'ishuri kandi rumazemo imyaka irindwi waruboneyemo ibyiza byinshi nubwo ntazi yuko wenda hari ibibi waruboneyemo sinanabyifuza kubigira koko urugo n'ishuri ushingiye ku rugendo umaze gukora rw'imyaka irindwi urugo nkuko babivuga n'ishuri n'ishuri pe kuko hari ibintu byinshi wigamo kandi hari ibintu byinshi buriya nkuko ahandi wenda basibira ho iyo utsinzwe nyine ubutsinzwe nta gusibira nta repechage ngira ngo ibamo niko nyeka cyakora wenda iyo mwagize imana ari igihe bipfa imana ikabirepara bikongera bikaba byiza impamvu avuga ngo urugo n'ishuri ujyayo uwo ni umuntu uba mugiye kubana wakuriye ahandi hantu wowe utakuriye abafite ibintu indangagaciro ziwe nawe ufite izawe ufite ukuntu wumva ibintu nawe afite uko abyumva rero guhuza ibyo bintu akenshi n'usanga bigongana abantu bakananirana mvuga ko ari ishuri koko bimusaba kugira ngo tugumane cyangwa se ngo munezeze wanezeze saba anyige nanjye mwige kandi akora ibyo nkunda ibyo nshaka nanjye gurutse ngwenda ke example na guha ka hafi ntago namaraga iminsi itatu ntarebye filme amaseri na filme zisanzwe nabaga ndi updated kuri filme nkamenya amaseri ya action agezweho machi byose ama mexique mbega nta filme nimwe ahari ntareba atumaze kubana yazinciyeho kuko ari igihe nareba nazirebaga nanjye nyine ntarabimenya ko bimubangamiye ugasanga nabonye umwanya ku cyumweru gusa tukimara kurya nkajya muri film nkumva nibwo nezerewe nkumva nibwo naruhutse nyuma nza kubona ko bimubangamira nza kubona njye noneho byari bikabije wagira ngo sinzi noneho nza kumenya ko bimubangamira nkamuburira umwanya koko ariko nagiye ngerageza kugeza iyi saha nshobora kumara n'amezi ane ntarareba filime n'atanu nk'icyo kintu nakimwigiyeho cyane cyangwa se ikintu cyo kuvugira hejuru niyo wenda naba nta n'umujinya mfite ariko se wowe ngwino hano ibintu nk'ibyo nabyo nagiye mbimwigiraho akunda kuvuga utuje n'utuntu twinshi rwose nk'uko twavuze ngo urugo n'ishuri iyo wabishatse nyine uriga kandi bikagenda neza ni ubushake bw'umuntu nagiye mwigiraho utwo tuntu twinshi hari nk'imico yanjye ya kera naretse kugira ngo nkunde munezeze kandi tuba ari utuntu duto duto cyane hari nk'umuntu ukubwiye uti ngenda ngo umuntu yica gahunda niba wararenzagaho iminota nk'icumi ukemera ukaba ponctuelle rero urugo bisaba ngo mucirane bugufi kandi mwumvikane ugendere mu byo ashaka pe tugana ku musozo ikibazo cya nyuma ndakibaza Lambert njye nkibaza abantu nakira by'umwihariko ku giti cyabo ariko nubwo muri urugo n'ubundi ndakikubaza ni iki ubuzima bwakwigishije rya somo ry'ubuzima wasangiza abantu bari badukurikiye by'umwihariko hari ubuzima wabagamo hambere hari nubwo urimo uyu munsi wabonye byinshi ndetse byakwigishije wavanamo isomo rimwe wavuga uti mu buzima nasanze ibintu bimeze gutya na gutya uko tubitekereza cyangwa se uko twabitekerezaga hambere ntabwo ariko bimeze ufite experience muri sekiteri zitandukanye mu buzima butandukanye niyo mpamvu nizeye neza ko biraza gufasha abantu
wagerageza ugisobanure neza nyumve no kuvuga ngo mu buzima ibyo tunyuramo biratwigisha wenda ngiye kuguha urugero muri 2019 twagiranye ikiganiro na Perezida wa Repubulika aratubwira ngo naje gusanga isi itagira imbabazi aratubaza ariko mwebwe ntabyo mwabonye iryo urumva ko ni isomo cyakine nabo bwa ku giti cyawe uvuga uti mu byo nabonye mu byo nanyuzemo mu byo ndimo n'ubuzima nyine turimo kuva wavuka aho wigiye aho warereye aho hari byinshi wakoze hari byinshi wanyuzemo niki ubuzima bwa kwigishije muri rusange wasangiza abantu n'isomo ry'ubuzima ikintu nize ikintu nize cyambere nuko ibyemezo dufata nibyo biha ubuzima bwacu cyerekezo iyo ufashe icyemezo kibi cyangwa iyo uhisemo nabi arigiye kujyana mu cyerekezo kibi cyo kintu narakize mu buzima bwanjye niyo mpamvu nahoze mbivuga yuko nitondera cyane gufata icyemezo kuko mbanzi yuko iyo ufashe icyemezo gihita kigiha ubuzima bwawe cyerekezo hanyuma ikindi kintu nize nuko ishaka ejo hazaza heza uhategura uyu munsi ni ukuvuga ibyo mba ndimo nkuru uyu munsi ngomba gutekereza ko bifite ingaruka bizagira mu buzima bwanjye buri imbere kuko n'ubundi ngo icyo ubibye nicyo uzasarura niyo mpamvu iyo nshaka kuzagira icyo ngeraho mu bihe biri imbere ntangira kugitegura kandi nkanakinjira ngo icyo ndimo nkuru uyu munsi gifite ahantu kirimo kinganisha hanyuma ikindi kintu nize mu buzima ni uko ugomba kuba ufite icyerekezo ufite ahantu ugana kandi warabitekerejeho kandi ukaba ubizi ukaba uvuga ngo icyo nshaka ni iki ngiki atari kuvuga ngo nzabaho mbone bucya mbone bwije ari ibintu biri aho ngaho nyine kubona ibintu bikwituraho gusa ariko utabigize mu ruhare iyo ubishatse ubuzima bwawe bushobora kuba bwiza kubera ko ubigize mu ruhare iyo ubwihoreye rero bukakwikubitaho nyine gutya ibintu bikajya biza uko bibonye ni hamwe usanga umuntu yibaza ngo uri ku wundi ndiho kubera iki ubundi kubaho bimaze iki kumbona ubuzima nta sansi bufite ni ukuvuga muri make dufatanya n'Imana guha ubuzima icyerekezo utabigizemo uruhare ubuzima bushobora gupfa kubera ko nta ruhare wabigizemo udafashe icyemezo cyangwa decision yine cyangwa choix yineye n'ubuzima bwawe bushobora kutagira icyerekezo hanyuma unyemerere nsoza ngire akandi kantu mbwira urubyiruko ndabwira urubyiruko akantu kamwe hanyuma mbwire n'abagabo n'abakandi kantu kamwe yenda ubwo abamama nabo se urabwira abamama niba hari akafite na wambajije ikibazo cyo kugira inama abasore barimo kurambagiza ariko hari indi myumvire ngira ngo nkosore ku basore si n'abasore gusa urubyiruko muri rusange abasore n'abakobwa iyo utarashaka hari uburyo bwo wumva urugo usanga kenshi mu rubyiruko navuga ko harimo ibice bibiri harimo abamaze kwiheba bumva ko urugo ari rubi cyane akavuga ngo nta n'icyo bimaze gushyingirwa ntacyo bimaze gushaka nzigumira uko ameze kubera ko urugo ni rubi urugo ni umuruho ni siterese cyane cyane abakobwa niyo ko bakunda kubitekereza hakabaho n'abandi ajya gushaka avuga ngo ngiye mu munezero ngiye mu mudamararo ngiye ahantu rwose mbese hari ibyiza gusa cyangwa se hari hameze nka paradizo rero nagira ngo nse nk'aho nkosora izo extreme zombi urugo ntabwo ari paradizo hamwe uzaba hatari ibibazo kubera ko bishobora kubaho yuko umuntu arwara byabaho yuko umuntu abura akazi byabaho yuko ugira ubumuga runaka byabaho yuko bagutoteza mbese ibintu byinshi cyane ntabwo urugo ari paradizo nk'uko ntashobora kubyibwira nubwo navuze ko ari umuki cyangwa ko ari ijuru rito ariko ni no kuzirikana ko turi mu isi kandi mu isi turi mu ntambara dufashe igihe mu ntambara rero iyo ntambara ntabwo ivaho iyo ntambara niyo ituma urugo rutaba paradizo kwa kundi mba ngomba kwiga mugenzi wanjye nkiga kumworohera kwa kundi twakira ibibazo tubinyuramo tubisengera turwana nabyo nibyo bituma urugo rutaba paradizo ariko nanone
ntabwo urugo ari umuruho nkuko abantu bashaka kubitekereza kumva ngo urugo ni umuruho ni ikintu urugo rubo muruho iyo mushakanye nta mana irimo ariko iyo urugo rwubakiye kuri Yesu ruba rwubatse ku rutare niyo haza na ya miyaga ntabwo izigera ibahungabanya imiyaga izaza ariko ntizigera ibahungabanya so nagira ngo rero izo extreme zombi nse nkaho nzikosora abavuga ngo urugo ni umuruho sinzashaka nabavuga ngo ngiye gushaka kugira ngo nduhuke ibibazo ngiye mu munezero urugo ni umugisha ariko narugereranye nka karabyo kiroze kaba kari mu mahwa ni nkako nabigereranye karabyo kiroze ni keza ariko hari igihe kugaca bikugora kubera ko kari mu mahwa ariko kuba kari mu mahwa ntibikambura agaciro kakuru urugo rw'igiroze rugira agaciro cyane ariko ugasanga umuntu agiye kurusoroma ruri ruri ahantu mu mahwa ni nkako nagereranye urugo rero ni wa mugisha uhishe muri za ntambara n'ibibazo bya hano ku isi ariko bitabuza ko ari umugisha ngira ngo rero rwose abajene mbamara impungenge urugo ni rwiza ariko ruzaba rwiza babigizemo uruhare ruzaba rwiza bubakiye ku mana kandi biteguye kurwana urwo rugamba nyine tugomba kurwana nk'abantu bari ku isi kandi tukarutsinda noneho rero kubagabo mu gusenga kwanjye hari ikintu hari aga principe hari du principe nka tubiri Yesu yanyigishije ngenderaho nk'umugabo imbere nka garde fou principe ya mbere yampaye ni ukuvuga ngo igyubaho nkaho nta wundi mugore ku isi ubaho usibye iwawe ko ni aga principe na madamu ntakazi iryo ni ibanga ryanjye ni ibanga ryawe igyubaho nkaho nta wundi mugore ku isi ubaho usibye iwawe ibyo bindinda kumugereranya n'abandi kujya kuvuga ngo buriya uriya niwe wanezeza kurusha uwanjye uriya niwe mwiza mu buryo no kurusha uwanjye ubwo iyo ni garde fou nyine ko n'ibanga ryanjye Yesu yampaye mu gusenga indi principe ya kabiri yuzuza iyo ngiyo nivuga ngo nta muntu ushobora kukunyura nk'uwo Imana yakugeneye icyo kintu nkakigira nkavuga ngo niba ari ngo Imana yangeneye bisobanura yuko nta wundi ushobora kumbera mwiza nkawe bikandinda rero kugira undi muntu ntekereza aho numva ni principe ebyiri ariko zuzuzanya nagira ngo rero abagabo bagenzi banjye cyane cyane b'abakristo izo principe niba zabafasha nabo bazikurikize kuko nk'abakristo ntabwo twemerewe gukunda undi mugore usibye uwo twashakanye ntabwo twemerewe guha keya cyangwa se afix y'abandi bagore usibye uwo twashakanye kuko icyo gihe nyine kibaye icyaha cy'ubusambanyi nubwo yaba itaraba divorce ariko winjiye mu cyaha cy'ubusambanyi cyangwa se uba winjiye mu buhehezi rero nagira ngo icyo kintu rwose kibafashe tuyikomeze kuri Kristo kandi tube fidele kuri Kristo tube na fidele ku bo twashakanye bizatuma tugira urugo rwiza yego reka dushimire urugo rwa Lambert by'umwihariko iki kiganiro nkeka ko gifasha benshi harimo rwa rubyiruko rukiri muri iyo nzira yo kuba rwarambagiza cyangwa se rubitekereza hari n'abandi bari mu ngo nabo bareba ibi biganiro bakareba uko Lambert yubatse bakagira icyo bigiraho niba ari ugusenga niba ari uburyo buri wese agira sisiteme yo kuyobora urugo cyangwa se kurubamo ariko burya iyo urebye ikiganiro nk'iki ngiki ukamenya ko Lambert nawe yize gusaba imbabazi hari n'abandi bagabo natwe tudasaba imbabazi nawe ubyigiraho ndagushimiye cyane Lambert kandi nijabo ku kiganiro duhaye by'umwihariko abanyarwanda bagikurikiye mpamya neza ko bazakuramo inyigisho zibaherekeza ingo zikaba nk'uko wagiye ubivuga ingo zibe ijuru rito ntizisenyuke muri iyi minsi zirimo zirasenyuka cyane mujye mukomeza musenge cyane ngira ngo bizakunda ndagushimiye cyane murakoze cyane yewe n'umufasha wanjye n'abana bacu batatu Kenny Neysana Sierra turabashuhuje kandi turabashimiye cyane kandi Imana ibahe umugisha amen abo bombi basengera mu itorero Angilikani ni ryo Karine Jabo yimukiyemo amaze gusezera yasanzemo sheri we babanye neza mwumvise technique cyangwa se navuga ngo inzira banyuzemo mwumvise nta rugo rutabamo utubazo mugabo ashaka kurakaza umugore ashaka kurakaza ariko waburyo wo gukemura ayo makimbirane bikagenda neza namwe ndabashimiye mwari by'ikiganiro nizeye ko cyabaryoheye amakuru n'ibiganiro nakagaruka murabeho.